Iyi ni Cooking Fame, tubaye ikaze. Mu buzima bwa buri munsi hari abantu benshi benshi cyane bifuza kuba batakaza ibiro, ariko kandi ibyo ntibikuyeho ko hari n'abandi benshi bifuza kongera ibiro bakaba barabuze uburyo babigenza. Dushingiye ku buryo mwakunze ikiganiro twabagejejeho cy'ibyo kurya ushobora gukora kugira ngo wongere ibiro, uyu munsi kuri Cooking Fame twifuje kubategurira ikindi kiganiro noneho kikwereka imyitwarire ndetse n'ibintu bitandukanye ukwiriye kwitaho n'ibyo ukwiriye kuziririza niba wifuza kongera ibiro mu gihe gito. Mbere y'uko dutangira ikiganiro, reka tubibutse gukora subscribe ndetse no kumanuka hasi muri comment mukatubwira niba hari ibindi biganiro mwifuza ko twabagezaho, kuko duhari ku bwanyu. Nk'uko twari tumaze kubivuga haruguru, hari ibyo ukwiriye gukora niba wifuza kongera ibiro mu gihe gitoya. Nk'uko tubikesha impuguke mu by'ubuzima Chris Guna, avuga ko ikintu cya mbere ukwiriye kwitaho niba ushaka kongera ibiro mu gihe gitoya ari ukwibanda ku ifunguro urya rya buri munsi. Ifunguro ryawe rigomba kuba rikungahaye kuri poroteyine, urugero amagi, amata, inyama ndetse n'ibindi. Ubu bushakashatsi kandi bwerekana ko ifunguro ryawe rigomba kuba rikungahaye kuri karori nyinshi, kubera ko izo karori nizo zigira uruhare mu kwiyongera kw'ibiro, bityo ukabasha kuba wabyibuha mu gihe gitoya nk'uko ubyifuza. Ubushakashatsi bwerekana ko niba ushaka kubyibuha mu gihe gito, ku munsi nibura ugomba gufata karori hagati ya 700 n'1000. Ubushakashatsi kandi bugira inama abantu bifuza kuba babyibuha mu gihe gitoya kwisuzumisha indwara, cyane cyane indwara zitandura, kenshi gashoboka. Muri izo ndwara zitandura havugamo nka diyabete, kanseri ndetse n'izindi, kubera ko ubaye ufite izi ndwara ntabwo wabasha kuba wabyibuha nk'uko ubyifuza. Kwisuzumisha izi ndwara rero ni ingenzi kuri wowe niba wifuza kongera ibiro. Ubushakashatsi kandi bwerekana ko niba wifuza kongera ibiro mu gihe gito, ita ku nshuro urya ku munsi. Ubushakashatsi buvuga ko nibura ugomba kurya amafunguro yawe hagati y'inshuro eshatu n'eshanu ku munsi. Ibyo bizafasha imikaya yawe kwiyongera, hanyuma ubashe kuba wakongera ibiro nk'uko ubishaka. Aha ngaha bavuga ko ugomba kwita cyane cyane nanone kurya ama snacks, twavuga ko nka yawurute, amata, twavuga nka yawurute, crème, foromaje ndetse n'izindi. Ubushakashatsi kandi bwerekana ko niba wifuza kongera ibiro mu gihe gitoya, ihatire kunywa amata kandi kenshi, kubera ko amata akungahaye kuri poroteyine, kandi nk'uko twabibonye haruguru, poroteyine ikaba ifasha umubiri wawe kuba wakwiyongera ibiro. Bityo niba wifuza kongera ibiro, amata ni kimwe mu bintu byabigufashamo. Ubushakashatsi kandi buvuga ko niba wifuza kongera ibiro mu gihe gitoya, ugomba kwita ku ingano y'isahani waruriraho igihe ugiye kurya. Ubushakashatsi buvuga ko ari byiza kwarurira ku isahani nini, kuko ibi bizagufasha kuba warya ibiryo byinshi, hanyuma ubashe kuba wagera kuri ya ntego yawe yo kuba wabyibuha mu gihe. Ubushakashatsi kandi buvuga ko niba wifuza kubyibuha mu gihe gitoya, ihatire gusinzira neza kandi igihe gikwiye, kuko mu gihe usinziriye nibwo umubiri ubasha kuba warema imikaya, hanyuma ukabasha kuba wabyibuha mu gihe gitoya nk'uko ubyifuza. Ubushakashatsi kandi ko niba wifuza kubyibuha mu gihe gitoya, ugomba kwirinda ndetse ukagendera kure kunywa itabi, kubera ko kunywa itabi ni kimwe mu bintu byatuma ubasha kuba wananuka, bityo ya ntego yawe yo kubyibuha ikagenda nka nyomberi. Ubushakashatsi kandi bugira inama abantu bifuza kubyibuha vuba gukora siporo zituma imikaya yiyongera, ariko muri siporo bakora bakirinda gukora siporo zabasha kuba zatwika amakarori arenze ayo binjije ku munsi. Ubushakashatsi. Ubushakashatsi kandi bugira inama abantu bifuza kubyibuha gufata supplement cyangwa se inyunganiramirire ituma babasha kuba babyibuha. Urugero bavugamo nka whey protein, kuko iyi ngiyi yagufasha kuba wakongera ibiro nanone mu gihe gitoya nk'uko ubyifuza. Ubushakashatsi buvuga ko ari byiza kongera amavuta mu byo utetse ugiye gufata nk'amafunguro, kuko ibi bizatuma ubasha kuba wabyibuha vuba, ariko kandi ukibanda kuri ya mavuta yo guteka adafite ingaruka mbi ku mubiri wawe, urugero nk'amavuta akomoka ku bimera. Nk'uko twabibabwiye tugitangira iki kiganiro, turababwira kandi nanone ibintu ukwiriye kwirinda niba wifuza kongera ibiro mu gihe gito. Nk'uko tubikesha urubuga rwa healthline.com, bavuga ko niba wifuza kongera ibiro hari ibyo ukwiriye kwirinda. Icya mbere, irinde gusimbuka amwe mu mafunguro ugomba gufata ku munsi. Bitewe n'imibereho ya buri munsi, hari abantu benshi babyuka bajya mu kazi bakabura umwanya wo gufata amafunguro yabo. Niba wifuza kuba wabyibuha rero, ugomba kwibonera umwanya kandi ukabona umwanya wo gufata amafunguro yawe nk'uko yagenwe. Uru rubuga rwa healthline.com kandi rutubwira ko niba wifuza kubyibuha mu gihe gitoya, ugomba kwirinda kandi gukora siporo zituma utakaza karori nyinshi zirenze izo winjije ku munsi. Ikindi batubwira kwirinda niba wifuza kongera ibiro, irinde guhangayika no kugira stress nyinshi byakuviramo ikibazo cya depression, kubera ko ku bantu bafite depression nta nubwo baba bashaka kurya. Niba wifuza rero kongera ibiro, irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ugwa muri icyo kibazo cya depression. Mwabyiyumviye rero ko hari byinshi ukwiriye kwitaho, ndetse hari na byinshi ukwiriye kwirinda niba mu by'ukuri wifuza kongera ibiro mu gihe gitoya. Reka tubabwire ko kugira ngo umenye ko ufite ibiro bidakwiriye, nta kindi ukwiriye gukora, ni ugupima BMI yawe. BMI yawe uzayipima ufashe ibiro ufite ukagabanya uburebure bwawe. Ibyo nubikora ugasanga umubare ubonye uri munsi ya 18.5, uzaba uri underweight, cyangwa se uzaba ufite ibiro bidahuye n'uburebure bwawe. Izi nama twavuze haruguru rero zirakureba niba wasanze ufite iki kibazo cya underweight, niba wapimye BMI yawe ugasanga uri munsi ya 18.5. Reka tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikiye, kandi tubashimire uruhare mukomeje kutwereka muduha comment zitandukanye ku biganiro tugenda tubagezaho. Mukomeze gukora subscribe ndetse no gutanga comment nk'uko bikwiriye, ndetse mwibuke gukora share ku nshuti ndetse n'abavandimwe banyu kugira ngo babashe gukomeza kubona ibiganiro byiza Cooking Fame ikomeza kubagezaho. Turabashimiye, mukomeze kugira.